nashakaga byadanje ariko umva mufite diru ya dane abandi umva na amahoro urabona wa mukire bita Zax Abdul Karim ubu none afite akazi wakinye na garaka eh kugiye ngo uyu munsi ari kintu biti cyo kurya wa mugabo umva rero mubwire yabona utangiye kwishima kubyina mbere y'umuziki n'ibyo nkoreye hariya kwa Somani cyane kandi koko wamugane usuko uyu munsi ari ride uyu munsi nibwo ryashoye suzi ko saba amaze iminsi mu gisibo uyu munsi umva rero ukuntu bigiye kugenda umva nyine nyine bagize niho ikiri buze gusora urumva araza kuba hema akantu imirire cyananywa ibintu ahubwo rero ikintu ngiye kumusaba hariya se ufite iduka ntabwo ngo afite ariko nareba nabo wangashaka ariyo bintu byo kurya ntabwo ngiye kugenda mpita njya kwa wa muniga njya kujya kwa Sumaye aniza agakanzu nawe urajya kuganira nanjye mpita njya tuhete tuhahura amasogo ndabira ni winjire naraza mwana dore ko nkuhereza diroma nuhagera naraza uhita umpamagara ndahita nkuhamagara ndahita nkuhamagara ahubwo aka kantu nomero zanjye nizere ko zifite nizere ko uzina akaswahili turaza kuvugayo ntigiye nica n'amagiye Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ndabashimiye kuba mwitabiye ubutumire bwanjye. Araba umugisha. Ntabwo byoroshye mu gisibo ubusanga nyine hamwe bakica. Aba ari ibintu nyine toroshye. Ako ndabashimira kuba mwenda mwaje kuri umunsi wo gusoza igisibo kugira ngo twifatanye nk'uko mubizi idini ryacu rya Islam turakundana ku munsi mwiyi tugasabana ndabashimira cyane kumera cyane salamu alaikum aka kanya se wisuba umusilamu nyuma yo kuvuga ko tugiye kuvumba wahise wigira umusilamu none wa nyawo agomba kugenda yabaye umusilamu byuje reka mani ibintu byo kurya biba bikomeye cyaza na gatsinzwe na hakorera kugera bazagomeza iminota ingahe noza amaguru ahubwo se nyuma yo koga nta nubwo akaguru kamwe ntabwo mpararanye ugize ngo ahubwo ako kantu kurangiye kukubara ikanzu yo kugira ngo iboneke bigenze gute mbona Ismaile ntago ari buyinize vuba vuba mbese nkakora ku mugozi kugeza ngo gahunda uyibuka gahunda ari yayindi gahunda mani ni yanjye ni no gasaza amazina harya ubwo ni ayahe ubu ngubu naho ndi kwitwa Yusuf Abudurazizi ikizina ko gikomeye mwana ubu ndi bukibuke niyo wajya ufatira ku jambo akaziza akaziza ubu tugende tudasanga baducyuza umuntu turashize none ibyo wakoze cyagiye mu irayidi y'ubushize ubyibuke mbanze nkwibutsa nta muceri waneshejeje uracyankorogoshora dongera kuma amagara JP ugatuma amakosa reka rero tugende tudasanga baducuje umuntu ariko ma ntibukiranye dongera kuza kuma amagara JP mu bushize nta kintu kutuhamo inzara reba cyagiye bakizana umuceri ushize abatoye ngotoresheje mu muceri nari harimo n'inyama nari rero ubwo zereka amakosa uko bitakunda Mwibyo nabwiraga nyine tugomba gusurana. Idi Mubarak. Kristo yeza kuzwe za. Giza! Na Kidi Mubarak. Mbona iyi fayidi? Urangiza ko numva umpamagara. Taxi w'umukira rwose urumva naho twakoberwa koko. Okay, ni kari. Ewi! Alhamdulillah. Amin. Iteka ryose. Yesu! Aha, turashize noneho. Ikaze hano rwose mu byo wanjye. Reka nzi namagare madamu nyine nawe azabasuhuze. Hajya ati. Kaze. Ni suza washyitse. Sawa yo.
umva tujikwene mezi gute ko nabashitsi bari ndiri babuze byatunganye egira ugire mu giro ewe nibyo ndi kubwira madamu namwe ko mu gikoni nyine biri gutunganya ni nka byatunganye ako ubwashize akakaje kuba numira abantu ariko hajemo abakafiri baratserereza Yesu kwaje ngo batuvumbuye muvande ntabwo cyatumunga usamara y'i 15 yose tuvumbye hangano cyaba kitumunga kugize ngo reka dukomeze duhanye tugomba kuhurya ewe songo bwe katwanze twibwirana ko ndabona harimo abantu amaso mbona ari mashashye assalamu alaykum assalamu ndi bangita ashaba tinze ide wa assalamu alaykum nanje nitwa gisa Assalamu alaikum. I'm going to go to the house. You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Hey! Deserve!
Ahora, ¿cómo que?